Sabin ndetse na Scovia barimo barapfa amaronko. Sabin ibyo yakagombye gukora yarabikoze nk'umuntu, ntabwo yakagombye kuba ari kuryozwa kuba yarakoze neza. Ikibazo numvisha ari kwibaza uretse gato isundi Scovia ayakuyeho ibyo yagombye gukora akabikora, kandi nyiri kubikorerwa ntagire ikibazo, birakurebaho iki? Ibyo bikaba biterwa n'ikirere. Kuba bakora fundraising ntabwo bivuze ko Kanimba ari buhitakira, ariko uko yari ameze bitandukanye nuko ameze uyu. Bize gute ko nta fact afite? Wenda atazitanze. Niba hari ikosa ryabayeho muri ethique et déontologie journalistique, yari guhamagara Sabin akamwicaza mu biro. Ariko nanone Scovia arimo arakoresha inyungu ububasha ahabwa mu nyungu ze bwite. Isereya buretse gato buretse nanjye ngubwira niba ugiye gucyaha umuntu ntabwo ari kuza kuri kamera, sibyo? Ukaba wenda uhagarariye urugaga rw'abanyamakuru, byakubuza gukora ikiganiro n'ubundi usanzwe uri umunyamakuru mu gihe wabonye amakuru. Ikibazo nuko Scovia nawe yakoze nk'amakosa yitwa ko ari umunyamakuru, wasanga yabikoze nk'umunyamakuru, ariko yibuka ahantu yicaye bro, yibuka umutaka arimo. Uwo mutaka umuhesha kuba ibyo ashobora kuvuga bihabwa agaciro kurenza njyewe. Imihanda umunsi yakoze uzisanga nawe utakiri Scovia wakwifuza kuri imihanda, ariko ejo n'ejo bundi hazaga gatotsi mu jisho ryawe, tuzagatokora kandi tuzagatokora turi kukota. Muri kumwota si imihanda ntayiriho, namwe muzakora bazamwota. Bivuze ngo rero na balancing ubuyobozi bwe n'itangazamakuru. Balance gute rero? Kubibalancinga nuko agomba kumenya ngo ikiganiro ngiye gukora kiri balanced cyangwa se ntabwo kibogamye. Urona rero Scovia nturi umugenzacyaha, uri umunyamakuru, ariko nawe niko kazi yakoze. Ikindi cya kabiri uri umuyobozi, inkuru zose uzajya gukora uzi balancing. Bitari ibyo iyi mihanda izakota, iyi mihanda izamwota. Nyakubahwa Sabin, umurizo ninde, inka ninde? Nyakubahwa tubwire dufashe. Ubalancing itangazamakuru ukora ndetse n'inshingano ufite nk'umuyobozi wa RMC, aho ngaho bizagufasha gutuma tutazakubona imbaga mu menyo, kuko ejo n'ejo bundi ushobora kuzavuga nk'ikintu ugasanga kiri sensible ku buryo gishobora kugukirishamo. Ndabasuje mbifurije kugubwa neza. It's all for one and only umwe cyane. Nizere ko mumeze neza aho muherereye hose, yaba mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Naho nizere ko mumeze neza, nizere ko ubuzima buri kugenda neza, nibura nk'uko urugero rwa 90%. Kandi niba nawe bitari kugenda neza, hanyanyaza kora cyane, wenda ejo nawe bishobora gukunda, ariko ujye ukora ibintu byose ubundi bintu biharira Imana, upfa kuba wowe icyo wagombaga gukora wagikose. Yes. Reka merezere yanje ikaze kuri Lea Entertainment ndetse muri rusange nawe ukurikiye Lea Entertainment ikaze. Yego, harakoze cyane Arafati. Ubundi arakabona abonye ngo ubuzima niwe butagenda, we ngo bugenda muhurire. Ariko ntabwo twari ryo tuvuga, ahubwo twakushimira ko tubona ubuzima bwawe buri kugenda aho bitameze neza. Nanone Nyagasana korohereze kugira ngo bigende neza, kuko turabizi ko biba bigoye ubuzima bwa buri munsi, ariko mu gihe cyose ukomeje ugahozaho bizagenda, kandi Nyagasani azaguha umugisha. Nekereza ko umeze neza, waba uri hanze y'u Rwanda, uri mu Rwanda, wowe udukurikirana uri hirya no hino, wowe ukunda ibiganiro byacu umunsi ku munsi, ndagushimira by'umwihariko. Uyu munsi ni umuryango mugari turi kubaka kugira ngo ejo n'ejo bundi tubone izindi, reka byite izindi segment hano kuri Lea Entertainment, kandi ndabizi neza ko bizagenda neza vuba cyane. Turatangira izindi segment n'ubundi nkuko mbikubwiye, kandi ndabizi neza ko muzazikunda. So nizere ko rero mumeze neza cyane. Nitwa Leandro ni umugabo cyangwa se unyite no hate. Yes, cyane ko ubundi iki tuma tuza umunsi ku wundi hano kuri kamera cyangwa dukorera kuri Lea Entertainment, no kugira ngo tubahe amakuru ndetse no kubashimisha muri rusange. Yego, uyu munsi ntago turi butinde rero. Uyu munsi turakubita tubangura tunyaruka. Uyu munsi rero nibwo nabonye inkuru, ubwo Sabin hari inkuru yigeze gukora ari kumwe na Dr. Kanimba. Yego, ari kumutabariza ngo yararwaye, ndetse byaje no gucamo ngo bigenda neza, ariko bikaba bitari kuvugwaho rumwe nkuko Scovia yaje kubivuga ari mu kiganiro. Byaje kumvikana ko byanga byakunda bishoboka ko hari amafaranga, ayo mafaranga yakorewe
twavuga ko ayo mafaranga Ya fundraising bitewe nuko Scovia yaba bivuga uba wumva ko ashobora kuba atarakoze icyo yakoze. Leandre rero tunyaruka twihuta, yego ibi bintu bimeze bite? First of all ngewe ntakubeshye Scovia namugaye. Impamvu nagaye Scovia ni iki? Nuko hari aho yarengereye, icyo ni kimwe. Ikindi yambuye ishusho y'ubuyobozi ndetse aranajajinga cyane. Reka ngiye mbanze mpere kuri Sabin, mushimire cyane by'umwihariko kuba yarafashe umwanya akaba yatuma abanyarwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda bakora contribution ishobora gutuma Kanimba avurwa. Ariko rero nanumvishe burya ntabwo nari nzi ko isimbi ikora ibintu bikomeye nka kuriya n'ibihumbi 100 by'amadolari. Yego ibyo birashoboka cyane, abantu iyo bashyize hamwe ubundi nta kibananira, ahubwo ikiba giteye ikibazo ni ukuba ubundi baravuga uzi se ngiye ntakubeshya ubu nonaha Sabin ndetse na Scovia barimo barapfa amaronko, bari gupfa amafaranga nta maronko bari gupfa. Impamvu ni iyi ndaza kuza kugeraho mbanza no gushimira Sabin. Impamvu bari gupfa amaronko ni iyi nuko Scovia yamenye ko ari amafaranga wenda n'urugero Sabin wenda ya collectinze ntiyaha wenda Kanimba, it's okay, ndaza nabyo kwigarukaho. Na Scovia nawe na Sabin nawe akaba ati ngiye ndi hano kuri platform ndimo ndakorera amafaranga, muri muramesha amafaranga cyane karakazi nakazi. None nakuru hari ubundi buryo ndibuze kuza kubivugamo. Icyo ngiye kuvuga ko ari kubanza gushimira by'umwihariko Sabin waje kugaragara mu kiganiro avuga ko ataje kumusubiza kandi ikiganiro cyose cyikore n'ubundi yamusubize cyakoze uriya mugabo ndamwemera n'umuhanga. Icyo ngiye mvuga rero ni iki? Ndashimira Sabin kuba yaragize umuryango mugari, ariko umuryango mugari ukagirwaho reka mvuge ngo aba benefiting kuri ibyo bikorwa bye bikaba n'ubundi abanyarwanda. Ni byiza ko wubakiye abantu, ni byiza ko wakoze ubuvugizi ku bantu barwaye, ni byiza ko wakoze ubuvugizi ku bantu badafite aho baba. Ibyo bintu byose wakoze ni byiza cyane cyane, ngenda nabikunda. Apari yo kuvuga ngo abanyarwanda bumva amatiku dukene no kubona hari imiryango tuvura, sibyo? Icyo rero ngiye mvuga ni iki? Sabin ibyo yakoze yarabikoze. Kanimba ararwaye koko, ababonye ikiganiro cya mbere Kanimba yaratitiraga, afite no kwicara cyari ikibazo, no kugenda cyari ikibazo, ariko aje mu kiganiro cya kabiri aza ari nyine ntiyari muzima, ariko at least hari evolutions zabayeho. Ariko bivugwa ko ngatakize. Niho ndibuze kuza kugira. Sabin ibyo yakagombye gukora yarabikoze nk'umuntu. Ni ubuvugizi yakoze biranarangira, sibyo se? Sabin yakagombye kuba kurikiranwa none kuba cyangwa se ntabwo yakagombye kuba ari kuryozwa kuba yarakoze neza. Ikibazo numvisha ari kwibaza uretse gato impamvu atagomba kuryozwa kuba yarakoze neza ni iyihe? Reka mfate ko Sabin wenda hari amafaranga runaka yakuyeho, isundi Scovia ayakuyeho, ibyo yagombye gukora akabikora kandi nyiri kubikorerwa ntagire ikibazo, birakurebaho iki? ashobora kuvuga ko bimureba cyane ko ari ni ntumwa ya rubanda n'umunyamakuru. Uretse ikimureba nonaha niba ari umuyobozi wa RMC, chairperson wa RMC, ibyo Sabin yakoze bitagenze neza, yari kujya muri biro agahamagaza Sabin akavuga ngo hari amahame y'itangazamakuru utigeze wubahiriza. Ariko nanone twibuke ikindi kintu kimwe. Uretse gato hari aho ndi bugere, ntabwo ndarambura ibintu byanjye neza. Ntabwo urazi. Ubu none Sabin afite umuryango, sibyo se? Arahembwa kuri iyo YouTube. Ariko Sabin nanone kuba yafata amafaranga n'urugero niba byanabaye simbizi, kuba hari amafaranga atatanga nyamara ibindi bigakorwa bikarangira, ntekereza ko bitakagombye kujya kumublaminga. Kuba none Kanimba Scovia numvise avuga ngo uwo muntu aracyarwaye, aravuga ko akirwaye. None se Scovia yongeraho n'abantu bangaye hano hanze DJ Dizzo ntibamukore fundraising, nese yari yakira. Ibyo bikaba biterwa n'iki rero? Kuba bakora fundraising ntabwo bivuze ko Kanimba ari buhita akira, ariko uko yari ameze bitandukanye nuko ameze uyu munsi. Ibyo byo byaragaragaye mu kiganiro. Scovia rero ntabwo numva ahantu hari ikibazo cyo kuza kwataka Sabin, kumva ko ugiye kumwataka ngo nuko hari amafaranga wenda n'urugero yafashe. None se ubwirwa n'iki narumvikanye na Kanimba niba nizo pourcentage ari kubonaho? Azibonye bimutwaye iki? Avuga ko Kanimba yabaye nk'ikiraro.
reka dufate ko yabaye nk'ikiraro, wanakoresha ijambo ritari ryiza ngo yakoresha akaboko kamwe kugira ngo akandi kibe. Niba ari akaboko, niba sinzi ijambo yakoresheje. Scovia, urimo uratambikira njye nakubeshye ndi umufana wawe, ariko hari aho bigera ukavuga ibintu udafitiye fact. Uri umunyamakuru, uyoboye urugaga rw'abanyamakuru bigenzura, cyangwa se ese ubize gute ko nta fact afite? Wenda atazitanze. Kuki wategereje ko Sabin hashira imyaka ingahe ukabona kuzana iki kiganiro none uyu munsi? Kuki icyo gihe Sabin yakoze icyo kiganiro wavuze uti ngo wari kugaragaza ngo wakoze ikiganiro cya mbere ngo n'icya kabiri ngo uri kugaragaza ko yakize? Okay, reka mbyakire ko ari kugaragaza ko yakize. Ariko niko byanagenze. Icya mbere no gutabaza, icya kabiri yagaragaje ameze neza. None tujye dushyira mu nyurabwenge. Scovia, icyo Sabin yakoze yeretse abanyarwanda ikibazo gihari, kandi ikibazo koko cyari gihari. Icyo kibazo gishakirwa igisubizo n'amakuru n'epfite. Nuko umuryango wa Kanimba utigeze ushaka ko kira kiganiro, bashatse ko kiganiro gisibwa, ariko basanga amazi yarenze inkombe kubera ko ntago bigeze bamwitaho nk'umuryango ngo ajye kwivuza n'ubundi. Nose mu muryango we na Scovia arimo? Oya, ndavuga mu muryango wo kwa Kanimba. Ibyo reka tubyihorere. Hari n'ibindi bibazo by'umugore wa Kanimba bari gutandukana no kugurisha imitungo n'ibiki byose. Ibyo byo tuyoye ntago bitureba. Ibyo ntago. Ariko ubu nonaha kuki twumva ko dushaka kuza hano ngo nuko dufite platform abanyarwanda bari gukunda Scovia, ariko nanone nitujya gukora ikintu tugikore mu izina ry'umuntu, apana mu izina. Ariko nawe yabikoze nk'umunyamakuru, ntabwo yabikoze nk'umukuru wo muri RMC. Ndaza kugaruka aho ngaho. Bivuze ngo ubu nonaha Sabin afitiye inyungu abanyarwanda benshi, kabone n'ubu abantu bashaka kumushyira hasi cyangwa ibiki byose, sibyo? Ariko afitiye inyungu abanyarwanda uko byagenda kose. Inyungu kuba zifite zo arazifite. Bivuze ngo rero ubu nonaha Sabin ni umuntu twakagombye gusigasira, sibyo? Kubera iki Scovia? Reka mfate ko wenda habaye ikibazo, wenda Sabin avuye kuri YouTube cyangwa se n'ahandi, uzatunga umuryango we? Ikibazo si cyuko kuva no si kugaragaza amakosa kwa wenda abaye ko kari amakosa kwa Scovia. Reka mbere nk'umunyamakuru kuri YouTube niba rizitangazamakuru nanjye naryize, sibyo? Niba hari ikosa ryabayeho muri ethique et déontologie journalistique, yari guhamagara Sabin akamwicaza mu biro, akuribuka ko nawe ari umunyamakuru. Buretse yarangiza akamubwira ati ahanga wakoze amakosa, urumva, mu mahame agenga itangazamakuru. Ikintu ugiye gukora ni ikihe? Ugiye gukora ibi n'ibi. Aho ngaho abo ni abanyamakuru benshi bahamagazwa. Aho ngaho yari kubikora nkande nk'umukuru wa RMC, nk'umunyamakuru mugenzi we nkande. Ko fata ku mavuta n'abandi bose bagiye bahamagazwa muri RMC, sibyo? Yewe baroregeza ajya kuri kamera ngo atange ikiganiro. Ariko nanone Scovia arimo arakoresha inyungu ububasha ahabwa mu nyungu ze bwite. Esereya buretse gato nanjye ngubwira. Niba ugiye gucyaha umuntu, ntabwo ari kuza kuri kamera ngo uje kuvuga ibibazo bya Sabin. Nyine kuza kuri kamera byo yego twamubonye yaje, ahubwo yaje nk'iki? Yaje nk'umukuru wa RMC, yaje nk'umunyamakuru gute? Aha, niba yaje nk'umunyamakuru rero yari mu mujyo we. Umujyo we se yigeze yari kujya kuri kamera iyo aramuka yarabwiye Sabin akabyanga, cyangwa se akamucyabika? Ikibazo nuko turi kumureba tukamubona mu ishusho nk'umukuru wa RMC mu kiganiro. None se niki? None se reya nkubaza akabazo gatoya. Kuba uri umunyamakuru, sibyo? Ukaba wenda uhagarariye urugaga rw'abanyamakuru, byakubuza gukora ikiganiro n'ubundi usanzwe uri umunyamakuru mu gihe wabonye amakuru? Ikibazo nuko Scovia nawe yakoze nk'amakosa, yitwa ko ari umunyamakuru. Amakosa yakozemo rero yigeza concept Sabin amubwira amakosa yakoze, Sabin yange kuyakosora nk'umunyamakuru mu gihe bigaragara kari nk'amakuru ashaka gutangaza. Ahubwo Scovia niyemere ko ari mu byo gutwika, sibyo? Cyane ko ari umunyamakuru. Ni umunyamakuru, ariko mu by'ukuri inshingano zawe nka chairperson wa RMC ni gute umuntu w'umunyamakuru uyoboye urugaga rw'abanyamakuru bigenzura RMC chairperson nyakubahwa. Ngiye numvise uri kuvuga ngo abantu bose bagaragaye kwa Jackie
bagiye kumuha interview ngo yabambura ubunyamwuga ndetse bakajyana iwawa. How? Ni ryari umunyamakuru yamba ubunyamwuga akajyanwa iwawa mu bantu babaswe n'ibiyobyabwenge ndetse n'inzererezi. Ibyo byabaye iryari? Ibyo bintu tubishyiremo inyurabwenge. Abanyamakuru ushobora kumwambura ububasha bw'itangazamakuru, birashoboka, ariko hari inzira bicamo. Ntabwo ari kubyuka mu gitondo. Hari komite ishinzwe kugenzura ibyo bintu muri RMC irahari. Ntabwo ari igitekerezo cy'umuntu umwe. Hari komite ugomba kwicazwa bavuga ngo uyu muntu tumwambuye ububasha bw'itangazamakuru ndetse n'ubunyamwuga. Ibyo rero byo kujyana iwawa byo bikaza bite? Urafata umunyamakuru ngo umujyane iwawa. Kuba byonyine hariya kuri ziriya kamera hari na mikoro nyinshi, iryo si ikosa ry'umunyamakuru rwose. Scovia, tubyumvikaneho kimwe. None ikosa ni iryandere ni naho nanigiye kugera. Ikosa nibyo ny'igitangazamakuru ari bukoresha izo mikoro. Sinzi biri kumva logique. Oya, ntabwo biri kumvikana neza. Ziriya mikoro kuba ziri hariya zose siko zakoze amakosa, kuko bariya ni abantu baje gufata content. Ahubwo wa muntu wabajije nicyo kibazo, ariko wabajijwe si ikibazo, kuko uwabajijwe agendera ku byo umunyamakuru yamubajije. Nose wabajijwe agendera, ntabwo afite uburenganzira bwo kuba atasubiza ibyo bintu se mu gihe abonye ko bitari ingenzi cyane rwose, wemerewe kudasubiza. Noneho urumva, reka tugaruke kuri Sabin. Nyakubahwa Scovia, uzahuza ute inshingano zawe n'itangazamakuru bigaragara kuri kuzana n'ushaka gutwika? Ahubwo icyo kintu nicyo kigoranye. Icyo kiri bugorane. Kuko impamvu Scovia njye nakubeshye ubu nonaha. Scovia we agendera ku gutanga ibitekerezo bye bwite, uranabyemerera nyine nk'uko nanjye nemere gutanga ibitekerezo byanjye bwite, ariko akirengagiza amahame agenga itangazamakuru kandi uyoboye urugaga rw'abanyamakuru bigenzura. Njye ubu nonaha nabara ko Scovia wakoze ikosa kurenza Sabin. Ko Sabin ntako ubu nonaha Sabin n'umwere yakoze icyo bita before and after. Yakoze before and after. That's it. Ibindi ni nkuko dufate ko wenda Kanimba atakize, sibyo? Yego. Sabin byari mu nshingano ze kuba yari kujya kureba Kanimba koko niba arongeye kuremba cyangwa se agize, ariko ibyo yabikoze mu kiganiro cya kabiri. Cyane ko Scovia yavuze ngo ese kubera cyataguma mugarura ngo abantu barebe koko niba yarakize cyangwa atarakize. Kanimba ari mu kazi ke bro. Kandi avuga ko akazi atakarimo. Ararwaye. Reka dufate ko arwaye. Nese Kanimba afite content za buri munsi ku buryo ari buze kuza kuvuga, akavuga ibintu buri munsi. Icyo ni Sabin yavuze. Ni ba Brian cyangwa ni ba Ntuza ni ba Jihad birirwa bafite ibintu byo kuvuga. Ahubwo keretse wenda iyo za kumuhinduramo content nibwo ari kujya ahora mugarura. Ntabwo ibyo bishoboka. Scovia rero njyewe ubu nonaha nabara ko kuri njye yantengushye ku bitekerezo bibiri yatanze. Yagutengushye gute? Ibyo byo kujyana abanyamakuru wawa ndetse no kuvuga ko Sabin hari amahame y'ishe itangazamakuru, ahubwo ukagaruka kuri kamera ukaza kwica amahame y'itangazamakuru. Sabin ariko yavuze ngo iyo aza kubimbwira inbox nanjye nayo kubimusubiza inbox, ariko mu gihe yabimbwiriye kuri kamera. Ufite kamera, natwe dufite kamera, wenda dushobora kuba tudafite public ingana n'iyawe bite n'igihe tumaze dukora, ariko nta kibazo, abazabyumva bazabyumva. Ariko ubu nonaha Scovia arimo arivanga mu bintu bitamureba. Gute bitamureba kandi ari umunyamakuru, ari ijisho rya rubanda? Ni umunyamakuru ariko byakamurebye nk'umuyobozi wa RMC, ntibyakamurebye nk'umunyamakuru. Naza sesengure nibyo, ntabwo mbyanze, ariko nanone nasesengura yibuke ko yambaye umwambaro wa chairperson wa RMC. Ese ibyo bintu ntibiraza kuba bitari guhurirana, biragongana. Abantu bari muri RMC turaziranye bamwe na bamwe, Bwana Mugisha. Ibintu biraza kuza guteza akaduruvayo cyane ko hari abo ndi kumva bavuga ngo ngo kuriya yabikoze ngo ni ugufata ububasha uhabwa ukabukoresha mu nyungu zawe bwite. Sinabivuze kareze, ariko nanone ukurundi ruhande ugasanga nawe ni umunyamakuru. Ereka kuba umunyamakuru simbyanze, nta nubwo mwambuye titre y'umunyamakuru rwose. Nafate na titre niyo titre y'ubuca person, ntabwo bwose mbimwambuye,
ariko ikibazo ni ukumenya ngo noneho ko uri gushinja abandi amakosa nawe uri gukora amakosa. Kuko niba Sabe avuga ati ngewe uri inshuti yanjye nta nubwo icyo kiganiro cyaduteranye, siko yavuze koko oya tujye tureka cyabateranyije neza, oya tujye tureka kabiri z'abanyamuye ngo ntabwo ikiganiro kiri bubateranye kandi urudi cyabikoze byonyine. Niba ushobora gufata umwanya ugakora ikiganiro nk'icyo ngicyo, mugenzi wawe nawe akagenda agakora ikindi, egari ko hajemo guhangana. Oya ntabwo ari uguhangana, yaje aje kwisobanura, aje gutanga Sabe nta rero umunyabwenge yavuze ngo sinje kwisobanura, nyamara birangiye yisobanuye, nta nicyo njya kukivu ariko birangira iminota 50 n'ingahe yose uyikoze uri mu kuvuga kuri icyo kintu. Icyo nshatse kuvuga rero twebwe nonaha RMC, abanyamakuru benshi, reka ndi kubita abanyamakuru, bamwe mu bantu bari kuri YouTube, ariko Sabe ni umunyamakuru w'umwuga ko nzi ko afite ikinyamakuru cye kiranditswe, yego. Ariko hano hanze dufite abantu bitwa ko ari abanyamakuru, atari abanyamakuru nyakubahwa chairperson, aribo bakoze iryo kosa nta kibazo. Umuntu nakora ikosa atari izitangazamakuru abarwa nk'umu influencer cyangwa umu blogger. Kuko ni urugero nka Dumba ashaka kuza akavuga ibintu hano, tumufata nk'umu influencer, so umunyamakuru, icyo kintu mucyumve neza. Ariko ninza hano ngakora ikosa kuko nizi itangazamakuru, wowe uraba wishe ibintu uzi, ndambizi sibyo. Scovia nawe reka gukoresha ububasha uhabwa ntuzana bite na title yawe ngo bizane hano kuri YouTube. Niba uje gukora ikiganiro ngikore nk'umunyamakuru. Aha nawe rero buriya buryo yakozemo wasanga yabikoze nk'umunyamakuru, ariko yibuka ahantu yicaye bro, yibuka umutaka arimo. Uwo mutaka umuhesha kuba ibyo ashaka kuvuga bihabwa agaciro kurenza ngewe. Ahubwo se noneho kuki mutafata Scovia wo kuri mu Rwagasabo, Scovia wo kuri Mutesi, Scovia mukamutandukanya na Scovia w'umuchairman wa RMC? Ahubwo nabidutandukanyirize, ahubwo mwe mu bitandukanye. Turabitandukanya, nese turabitandukanya gute kandi ari gukora amakosa? Okay, ndabyumva kuyobora RMC ntago bivuze ko ari itangazamakuru, abantu batabyumva nabi nanone. Ariko agomba kubazi amahame agenga itangazamakuru. None se wajya gukosora ibyo utazi? Nese nizi itangazamakuru, harya yizi itangazamakuru? Ntago mbizi, aho ntago mbizi. Ariko ashaka yaryize, ariko nubwo yaba atararyize cyangwa atabigize, afite abantu bamugaragiye babizi. Ubu nonaha dufite platform zigoranye kuzikontrola, kuko muri RMC bari barashyizeho uburyo bwo kuvuga ngo umuntu ufungwe cano bazajya yishyura ibintu bibingahe, bamuhereza ibyangombwa nk'ibyo bafite mu chief editor, ibintu nk'ibyo nyine byo kuzamo kugira ngo cyitwe igitangazamakuru. Ariko uyu munsi urasanga umuntu arabyutse afunguye YouTube channel, afite influence abanyamakuru. Hoerega ibyo ngibyo no gushaka amaronko. Ahubwo tugarutse kuri Scovia, tukagaruka muvuga ko nta bimenyetso afite. Ese usanze icyo kimenyetso agifite ko ubundi niba gifite akaba atarakigaragaje, still ni amakosa y'itangazamakuru bro. Ntose nta nkuru uba ufite bimwe mu bimenyetso ariko ukavuga uzi evidence nyine. Hari icyo bita investigative stories, ni inkuru zijyanye n'ubucukumuzi no gucukumbura ibyaha, ibintu bimeze nk'ibyo. Izo nkuru nizo ufitiye fact, ukanga kuzitanga, ahubwo ugakora inkuru gusa, ariko bakwaka fact wenda nko mu nkiko, mu gihe bakujyanye mu nkiko ukazitanga. Ariko Scovia ubu none inkuru ya Kanimba ntabwo ari inkuru nyine ifite iri bubangamire umudendezo n'ubusugire bw'igihugu n'umutekano, kuki izo evidence atari kuzizana. Ahubwo wenda icyo mwagasabye izo evidence niba koko azifite akazirekura. Yego, bivuze ngo ubu nonaha ngiwe Sabe ubu nonaha ntumwe imbere yanjye. Sabe n'umwere Kanimba niba rero ngiye kurwara, si ikosa rya Sabe mw'abanyarwanda mwe, ntabwo ari ikosa rya Sabe, cyane ko yamugaragaje we ari muzima cyane. Iryo si ikosa rya Sabe. Ibindi byose byabaho byakurikira uburwayi bwa Kanimba, si ikosa rya Sabe. Ariko ikosa sinzi impamvu itari ko ikosa ntabwo ari uko wa muntu ngakiye, ahubwo ya mafaranga ngo yagariye. Ayo mafaranga nanjye nakubwiye ni ko dukora akazi, sibyo? Usanze Kanimba yaragize ari cyakavuga ati Sabe rero urakoze kuba waramfashije akiri $500 cyangwa se $10 by'idolari, yego ikosa ry'abari Scovia. Izo evidence wasizanye. Reka nanenga ko ayo mafaranga yabahawe yo kugira atagize ikinako, ubwo atagize icyakora niba umuntu akirwaye. Muri kimbabwire umuntu agiye kwivuza Dubai, sibyo? Bamwerekanye ari Dubai kwivuza,
agarutse kuri platform ari kugenda kandi imbere ataragendaga ariko hari n'ikindi kintu ukavuga ngo nta mafaranga hari n'ikindi kintu rese ubundi kamubwire fundraising bakoze yakuraho ko Kanimba ari gupfa y'Imana ishaka ko apfa oya nta kintu byahindura ku mugambi bivuze ngo amafaranga uko byagenda kose amafaranga yagize icyo akoreshwa icyo impamvu ndi kuvuga ngo barimo barapfa conflict d'intérêt za nyungu nyine za hano hanze. Scovia urashaka kugira ngo ujye kuvuga Sabe winjize na Sabin namuvuga ariko ari injiza nawe arinjiza ni za conflict d'intérêt sibyo ukirengagiza ko iyi mihanda umunsi yakoze uzisanga nawe utakiri Scovia wakwifuza kuri imihanda byagoranye njye mbikubwire nk'umuyobozi wanjye sibyo urimo urakora itangazamakuru cyangwa se urimo urakora kuri YouTube ariko ejo n'ejo bundi hazaga agatotsi mu jisho ryawe tuzagatokora kandi tuzagatokora turi gukota muri kumwota si imihanda ntayiriho namwe muzakora bazamwota bivuze ngo rero na balancing ubuyobozi bwe nitangazamakuru balance kubahwa gute rero kubibalancinga nuko agomba kumenya ngo ikigano ngiye gukora kiri balanced cyangwa se ntabwo kibogamye aho ubyumve neza nk'umunyamakuru ahita ubyumva niba ari kubalancinga abanyamakuru barabyumva uburyo bigenda hari uburyo nyine balancing inkuru kuburyo yuzuye Sabe ikintu yakoze ya balancing inkuru yafashe Kanimba arwaye amerewe nabi yongera no gukora ikindi arongera arabatiye amafaranga mwampaye dore ibyo yakoze ngibi ngaho akazi ke kari kagize ibindi byagomba gukurikiraho uburiganya n'ibiki byose icyo nashatse kuvuga rero ku mafaranga Sabe wenda ashinjwa ko ashobora kuba yaribye nk'uko ntuza Scovia bivuga ntago byemera gute kuko impamvu ntabyemera niba aranayafashe sibyo reka dufate ko Sabe wenda yafashe amafaranga ariko ubu nonaha ntabwo naburara sibyo nubwo wenda Sabe ataburaye ntabwo naburara nzi ko mfite miliyoni ngiye guhesha Arafate sibyo ngiye guhesha Arafate ngiye kumuha ubuzima ariko ngiye nta buzima mfite ntabwo byakunda ujya gutanga uburezi arabyibanza impamvu bivuze gutyo hari umuntu reka ntange urwo rugero hari umuntu kera bigeze bamuhereza 20,000 aragenda yaragiye kuyahereza umuntu ngo wari ushonje ni nkuko umuntu uri hanze yaguye ati rero Arafate fata 50 ubijyane Leandre arashonje arembeye mu nzu kubera inzara ubimujyane yego uwo muntu nawe aviwe ashonje ageze ku muhanda abaraguye barambwira ati se nta kintu ufite cyo kurya ati ntacyo bagiye gukora mu mufuka kugira ngo bamujyane kwa muganga asanga 20,000 yapfanye umuntu afite 20,000 yishwe n'inzara gute nose ku buryo wajya utuntu tw'abandi se ntabwo ari kuturya Scovia naze hano atwereke fact zerekana ko Sabe yariye amafaranga ntabwo ndi kugira Sabe umwere ariko ngiye ndimo ndagira ako nta nubwo wanamugira umunyacyaha ku ikindi cya kabiri nanibagiye kuvuga nyakubahwa Scovia ko hano dufite inzego zibishinzwe niba hari za Ribu n'abandi izo nzego zose niba koko Sabe yarakoze icyaha kuki utamuripotinze mu nzego zibishinzwe aho kuza kumugira umunyacyaha uwo uri umugenzacyaha we ni umugenzacyaha ariko ni intumwa ya rubanda kugaragaza ibitagenda ariko hari aho babivugira hari n'abataga ibirego urona rero Scovia nturi umugenzacyaha uri umunyamakuru ariko nawe niko kazi yakoze ikindi cya kabiri uri umuyobozi inkuru zose uzajya ujya gukora uzi balancing bitari ibyo iyi mihanda izakota iyi mihanda izamwota ahubwo hari akantu mu kiganiro cya Sabe numvishe unyemereye wareka nkakakumvishaho gato avuga ati uretse twumve nta facts werekanye mu by'ukuri ubivuze gutyo nta facts werekanye mu by'ukuri mfashe anyway bajya bavuga ngo nta murizo uzunguza inka nta murizo uzunguza inka ariko uramfashe nyakubahwa Sabe umurizo ninde inka ninde nyakubahwa tubwire dufashe nyakubahwa dufashe
umurizo ninde? umurizo ninde. Ubundi ni mpamvu bakubwira ngo umunyabwenge ubundi still Imfubyi yumvira. Imfubyi yumvira mu rusaku yego. Kuvuga ngo nta murizo uzunguza inka. Bishatse gusobanura iki? Mashaka baraje. Bishatse gusobanura iki? Ntago najya gusobanura umugani umugani ntaciye. Niba uzi icyo usobanura. Niba uzi icyo usobanura, ariko ntekereza ko Scovia nayo amakosa yakoze deja ubwe azi neza, navuga ngo ikosa yakoze kuko ni ari umunyamakuru. Niba ari umunyamakuru koko w'umwuga, azi amahame agenga itangazamakuru, yazi neza cyane, azi ibintu byose nk'umuyobozi w'urugaga rw'abanyamakuru bigenzura. Kubuza ibintu ntabwo bivuze ko utakosa. Nanjye ntabwo bivuze ko twese turi ba miseke igoroye, ntabwo tuvuze ko turi abere dukora amakosa menshi, ariko nanone niyemere ko yadekoreye. Nanone twamubonye mumenyesha. Ese urabizi ko hari inkuru nabonye ivuga ko mu Rwanda guhera mu Kuboza mu 2024 haraza gutangwa umuti wo kwirinda agakoko gatera sida. Oh yes. Ukabura aho utarabimenya. Uwo bakazanye bigenda bite? Mbo ngo buri mezi abiri uzajya uterwa urushinge mu rwego rwo kwirinda agakoko. Buri mezi abiri? Buri mezi abiri. Ibibuno byanyu biraje ngo bipfumagurika. Ahubwo noneho se byaje imyenge. Ahubwo abantu kuko uzi impamvu hano hanze abantu barasambana. Baba ahubwo noneho ko bibaze rero muri mezi abiri ujya kwiteresha urushinge, uzi ko ntacyo uri bube, ikibuno cyazaba supernet. ahubwo ibyo bitanda ko bigiye kuhagorerwa. Urumva ikindi noneho nge ntekereza niba ibyo bintu koko biri confirmed. Inkuru ye yari ku gihe bivugwa ko bari buze ko abo bazatangiriraho nyine ari abasanzwe bakora ngo kazi cyangwa umwuga w'uburaya. Ubwo aho ngaho uburaya ntibagiye kubwongerera ireme. Sasa abajama banjye rwose bagura indaya. Yo. None bagiye kubaha rugari. Urumva azajya agenda azi ko uwo muntu yipimishije cyangwa se yiteresheje urushinge. Nanone inda zitateganyijwe ziyongeye. Noneho mugiye kubona abana bawe. Ahubwo noneho agiye kujya haza ibirego bivuga ngo uyu yanteye inda ntiyanye. Nje hari ibyemezo leta ifata. Ako nibyo byo kurinda abantu. Simbyemere, ariko ku rundi ruhande hari ibyiza byabyo. Ariko hari n'ibibi byabyo. So tureba ibibi byabyo n'ibyiza byabyo. Reka ngweze nk'urugero. Bazana ibyitwa ngo gufunga saa 8 na saa 7. Ntabwo twabyumvaga neza. Twumvaga ari ibintu byiza, sibyo bije, ariko nanone nimureba neza murasanga aribwo ubusinzi bwiyongereye. Ubusinzi nibwo bwiyongereye, ubushomeri. Uburaya, buretse uburaya nabwo bwariyongereye. Ubushomeri nabwo buriyongera. Bivuze ngo bunona hari abantu bafite izo business nyine zinjiriza imiryango yabo, ndetse n'abo bantu bajya mu tubari, ariko tugiye kureba Tunweless yarafeilinze. Tunweless yarafeilinze gute se? Impamvu uvuga ko yafeilinze, nge mu rugo iwanjye, sibyo? Ndaba mfite ibinyobwa byose nshaka kunywa. Wibereye mu rugo. Oya burese ndajya mu kabari nerekane ko nanyewe utucupa 4 cyangwa se 3 cyangwa kamwe cyangwa tungahe. Ariko mite mbwira igikundi cyane ati bajama banje muzi ndani ya gari twigendere. Se mubikoreye iwanyu hari ikibazo. Buretse nabakubita mu modoka tukagenda tukanywa tugasinda tukagira gute, ugasanga n'akazi mu gitondo katunaniye. Kandi bitwa ko twanywereye mu rugo, mu by'ukuri tubare turafunze. Cyangwa bakabafata mwasinze saa 9 mutwaye mwanyura. Noneho ugasanga uyu munsi reka ntange nk'urugero. Ikintu navuga ngo cyatanze umusaruro no gukumira gutwara ukananywa. Impamvu byatanze umusaruro niki? Byatanze akazi icyo cya mbere. Icya kabiri byatumye umuntu at least atanya kwitekereza bati ngewe nibanze ko ngiye kunywa ntabwo ndatwara imodoka cyangwa se niba nayitwara ndafata umusare. At least byagabanyije impanuka zo mu muhanda. Ariko ubu ngubu nonaha ngewe niba u Rwanda rwemera ko habaho tuno tuyoga twamaki, ukwaro twongera mbona warangiza ukazana Tunweless. Urumva warangiza ukazana Tunweless, uri muri vuguruza. Yego. Nose kitabi byanditseho ngo ririca ni muri gura. None se ubu none muri covid burarirwa niyo iri muri campaign zinjiza amafaranga menshi.
muri covid kandi nta hantu na hamwe twabonaga banywera kandi twari dufunze none zugumbwira gute bivuze ngo rero leta nijya gufata ingamba igitekereza ku byiza byabyo nabonye nigeze kubona ale mukuru arinda bisobanura umuvugizi wungirije wa leta y'u Rwanda ibintu nyine izo campaign nizijya kujyaho murebe muvuge ngo nibyo mugiye kuzana izo nshinge ziri butume abantu birinda sida none mujye kongera ubusambanyi ndazitateganye mujye gutanga rugari ku mwana wese wifuza gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye none ntabwo azaba ari gutinya za mburugo na za syphilis n'ibindi byose azaba ati ngiye cyo ndi kwirinda ni sida gusa ni sida ibindi nta kibazo nzabyo ibindi biravurwa bigakira urumva rero bagiye gufavoriza abantu kubaha rugari gusa nanone ni byiza ku ruhande rumwe ari nabyo bifite ariko noneho nzajya mvuga niba nakoze sex mu kwezi mu kundi kwezi zahita niteresha urushinge ibibuno byanyu bigiye kuba supernet ariko hari akantu ntabashije gusobanukirwa neza kuri iyi nkuru kanze nkagusomere hari ibintu nyine ibintu bavuga nkumva nibyo ariko ku rundi ruhande nkumva ntabwo ari byo ngiye nka tunyweless ku izina ry'Imana suko ntanywa inzoga ariko ni hangahe dusanga hahiye kandi mwitwa ko ari tunyweless ugasanga mu rugo rwose ni pati Rese muzajya no mu rugo mukangurira abantu kunywa lese ngahibaza none uretse wumva ku kantu uru rushinge ruterwa umuntu buri mezi abiri biteganyijwe ko ruhura umutwara abantu bafataga ibinini bya buri munsi birinda ubwandu urukumva ku kantu ese hari ikintu ntari gusobanukirwa urwo rushinge ruzajya rutuma umuntu atandura sida yego umuti urinda kwandura sida ubwo ni prevention ya sida yes bivuze ngo ngisha gukora imibonano mpuzabitsina nariye natewe urwo rushinge nta kibazo ni uko byumvikana uko bisobanurwa ntabwo none akantu ntari kumva neza biteganyijwe ko ruzaruhura umutwara abantu bafataga ibinini bya buri munsi birinda ubwandu ngiye rero nkuko nabikubwiye hari ibintu mbana ari kumva nk'ibi badufasha bakazabidusobanurira neza uzi buriya haje ahubwo campaign ikangurira abantu kwifata mu gihe bikunaniye kwifata ari cyo kintu kigorana nyine urumva aha nzajya avuga nti urushinge nzajya mara gukora sex nzajya mbere yo gukora sex nzajya ngitera amezi abiri akose ko nanone bagiye kujya baba amezi abiri make gusa abantu bazajya barotera buri gihe niyo ari ku kibuno rero bane bafite bya bibuno bipepeta we bazajya harya amafufuma harya bya bibuno nyine bagize bya bakoresha ambassadeur bya bindi bakoresheje ambassadeur ubuze bazajya giteramo kangahe umuntu uzajya igerayo umuti banya kuba mutubwira abantu bafite ibibuno ba plastic surgery umuti uzajya ugerayo Diandre reka ngushimire nshimire n'abantu mwese mwe mukurikiye Leya Entertainment muraba agaciro cyane kuba mukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi reka nanjye mbashimire by'umwihariko abakomeje kutwereka ko turi kumwe tugiye gusa dushyira ibiganiro buri munsi kugira ngo tubashe kuba turi kumwe ikindi abantu nyaboneka muri gukora content mukore content nziza kandi zitanga umusaruro kuri societe nyarwanda ikindi cya kabiri dushishoze mu byo tugiye kuvuga dushimira n'abakora neza abantu bari kuri YouTube mukora neza turabashimiye cyane by'umwihariko ntago ndi umuvugizi abo bashimira ariko ndabashimiye kuko abari sawa cyane twige no kubaho appreciating ibintu by'abandi mu gihe umuntu akora appreciating nigera none akoze nabi buriya ni byiza ko tunenga yego buriya uwakoze ni ukosa ariko none ntugatinye gukosorwa yego nka Scovia rwose uzicare na timu yawe n'aba members bawe murebe ukuntu ibyo bintu muzabibalansinga ubalansinge itangazamakuru ukora ndetse n'inshingano ufite nk'umuyobozi wa RMC aho ngaho bizagufasha gutuma tutazakubona imbaga mu menyo kuko ejo n'ejo bundi ushobora kuzavuga nk'ikintu ugasanga kiri sensible ku buryo gishobora kugukirishamo rero ibyo nabyo uzabitekerezeho nk'umuntu kandi ndabizi neza ko bizagenda neza yes tarakora subscribe nanyarukireho ayikore abashe nkora mbivuga ni gahunda leta gukora subscribe mukore subscribe namwe mube muri bamwe baba mu muryango mugari wa Leya Entertainment it's all for one and only umwe cyane
ndabashimiye nitwa Leandre ni mugabo nyagasani abishimiraho muri mwese kandi ibyo mukora bigende cyane. Ushaka kuduheza igitekerezo cyangwa se inyunganizi ushaka kujya muri aho ngaho hari muri about ushaka kubonaho nimero zacu ukatwandikira ukatubwira icyo twakosora icyo twakora ubundi bikagenda neza. Unyite no hate aho uri hose. Blessings.